Sha mugire vuba. Sha nibayikore. Nimuyikore. So badukoreye subscribe. Sha mwayikoze. Hi twongeye kugaruka tubasuhuza, tubaha ikaze kuri iyi channel yacu Ubukwe Bwacu TV, tubibutsa ko ikintu cya mbere ni ugukora iki? Subscribe, like and share, utibagiwe comment. Nicyo kintu cy'agaciro, kuko nutera comment uraba ubaye umwe muri iyi saro, uraba ubaye uwanjye, nanjye abaye uwanjye. Noneho nukora share uraba ubaye uwacu, ubaye n'uw'abandi ugiye kwereka, kuko ni iby'agaciro. Ibintu tureba ni iby'agaciro, ibintu mureba ni iby'agaciro, ibintu bitubaho buri munsi ni iby'agaciro, kuko bigena ejo hazaza h'ubuzima tunyuramo buri munsi. Noneho shyirirwe mu bwiza ukuri, kudakora subscribe ku Bukwe Bwacu TV, so ibaze wanze kudukora subscribe. Sha mugire vuba. Sha nibayikore. So badukoreye subscribe. Sha mwayikoze. Nimukore subscribe, turabakunda. Ibaze ko nashira abakunda. Nzanabasura. Namwe muzadumaze kugeramo mu ngo nka batanu. Namwe muzadusura. Kandi ndashaka gusura abantu 200. Sure. Shiri nzasura 400 nanjye. 400 ngiye maze gusura abantu 5. Jewe nta numwe ndasura, ariko ndaje mbasure. Nasuye na babandi bo mu Busanza. Muri ari ama etage ukuntu ari meza. Nanjye nzajyayo ngiye gukina yo basket. Bantu bo mu Busanza ndabasuhuje, turaje tubasure. Aho hantu niho hambere tugiye kuza cyane.